Ntabwo naboneza urubyaro ntarabyara. Nyine ubigenza ute kugira ngo utazasama? Bigenzane? Yego. Bigenzane se by'ibiki? Aya ba ADEPR bo bagira uburirimbo bw'incyuro, byo nanjye nicyo tujya dupfa. Abarokore bagira ngo uyu munsi sinariye ariko ejo nzarya. Kagasore k'i Kigali kambaye ishati itameshe n'ikabutura igera mu mavi, uzakambwirira uti uri igicucu kabisa, nta bwenge ukigira, kubita kibuno kibambasi koma. Ese wowe wumva uzarongora ryari? Ko wabimbashije, wowe wumva uzarongora ryari? Ndongora iki? Umugore. Ibyo urongora ni ihene se? Bavuga ngo yakasuko yakatawe inzoga arakeneye kumarira wowe. Ubushakire umuti. Dore abantu bari yakutashyizemo akantu. Babaza gusa. Babaza njye dusabe ndamubwira. Yabivuje uve kumurangira. Dusabe ndamubwira inkuru zikavuga. Oya, reka turabe. Dusabe njye ndamubwira inguni zose. Ndamujagajaga singuni. Ugiye kuri kamera yuko wanywa inzoga akaba ari Njye bwo. dusabe ndamukaranga Rero dore singuni. mwene wanyu. Ubu ntureba kano kantu ubona wasanga karyoshye butunda. Dore Imana sinkubeshya, nagiye mbona n'abantu benshi, ariko iyo kamurahura ukumva ukajya ngo ukigira gutya gusa kuva mu gatuza kiraguye. Ndabazi uzi ko uteye buriya, uzi iyo yagashyizemo Primus imwe kugira ngo kime kameze ikigega. Halo. Papishi, tumaze kuvugana rero na nyirinzu, arambwiye ngo uyu munsi ararara, sinzi wowe aho urara kugira ngo ndebe yuko iminsi nyine yakwicuma. None se mubwira mukabikora agataha koko? Bande buriya hageze nk'umuntu ukwerekwa akavuga ati buriyani irambwiye ngo Nsanga ubimbwiye. Ngiye kukurongora ariko Ishindura ibirenge. Dore ibirenge gahabwa kataguye. Kekuruze mu rukero. Kikuruze mu nzembe. Gatumba urunero. Atumba utaniye. Gatumba uturika. Rekuza amabinga umenga n'inkono y'abatwa. Gusa nyagusare byansanganira. Ubundi iki kigabo wa mugani mugikuye. Kavugisha induru ibirenge. Avugisha umufuti firimbi. Gasaba igiturituru kuseka se ugasekera bote we. Nyashi ni igiki wundi mu buzima busanzwe? Mba rero w'indenganya, dore kuba navuka mu nda ya mama numvise bavuga ngo nyashi ngo ni bene aha icyo bita ikamembe, bavuga ngo ni zegebe. Agiye kurahura yambaye bote, ikubita umunwa mu mbabura, yumvira hiye iye e e e iye. Aujourd'hui aussi. Nzashaka umutante. Sisi amaguzi ayashobora, ariko gake ubu washobora urugo kubaka koko? Insisura mu mutwe, mbabarira, ndakwigiza. Gaseke muhinya. Gasekere bote kabagwa. Gasekere mu mva. Wa maco wa majwa we. Ufite amatwi. Ayawe ko angana nk'ibikoboko by'indege? Gasanga bishize. Ufite amenyo wagira n'inyo ziri kuri defile. Ego komana. Iki kigabo Ufite iminwa wagira ngo ni imigono ya Prudence. Oya mani, wijinyike. Asore bakakora. Oya se. Uri Banayemeje. Uribuka ngo abahungu ba kera bateretaga abakobwa, yabonaga umukobwa mwiza akajya amubwira ngo "Shh, Ngo sister. Cyangwa yamusuza agahita amurya urwara mu Oya. kiganza. Byagujya ngo bamubwira ngo bajye gukora ibintu, umukobwa nawe yabishaka ahita nawe agira kugira ngo akagenda, ubwo yaba atabishaka agahita agira ngo mva, ubwo ukaba umuvuyeho. Ngo umugabo arasabwa kurongora umugore we inshuro 7 mu ijoro rimwe. Buriya umugabo utarongora umugore inshuro 7 mu ijoro rimwe afitanye urubanza n'Imana. Mwabagabo mwe mukore cyane. Wakiburira heza kuko ufite ikofi yawe ntabwo uzakibura. Mu nshingano za leta gusenya iziri mu manegeka, Uganda izamufasha kurusenya neza. Ahari mbona biriya bintu basa nkaho babiroga. Umugore mwiza agusweza uwawe mubi, mwiza agusweza uwawe. Bavuze ngo I'm going to sleep. Amugongo. Tubwire uti bavuze ngo iki? I'm going to sleep. Amugonge silipi. Silipi ni kamba mbili. Amugonge. Amugonge ni imodoka agahita ata silipi aho ako kanya kamba. Amugonge. Niko avuga ngo ngenda atwaye. Ndakugonze kamba mbili zawe uzisize aho ngaho uragiye. Numvise ngo aho gukunda umukobwa n'imico ye mukunda nyashi. Ese yemwe ba nyashi zimaze iki? Aka kanya hari abantu babayeho nk'urupfu. Niba abantu barasezeranye kubana akaramata bakavuga ngo tuzatandukanywa n'urupfu, wowe ukajya kwitambika hagati y'abashakanye ukabatandukanya, icyo gihe ntawe utandukaniye n'urupfu. Kubera ko basezeranye kubana ubuzima bwabo bwose, ariko ugiye kubatandukanya, icyo gihe ntawe utandukaniye n'urupfu, nawe ubura urupfu. Reba umusitari rero nakwifuza ko ankubitira umupuri, reka mubakubite wahangaha muri mu Rwanda. Njyewe mfite aba batatu bibi ba bandi b'ibikura nkota, mbatekerejeho ndacagaguza. Ama-G The Black. Uwa mbere ni Rocky. Uwa kabiri ni Element Ere. Uwa gatatu we noneho ayayayay oya ntabwo ari Ama-G. Uwa gatatu ni umuntu mukuru ntabwo namubabwira. Inde. Senderi. Senderi wa kigoryi. Sibomana nayo ngo yamimushorera iramubwira ngo petit itonde, ugeze muri gereza ubonye akazi hano, wowe witonde gusa. Sibomana nije mana yawe, nije n'abanyera bakugurisha, nije n'abanyera baguta mu rwobo. Siboma. Ukuyemo imyenda, ukoze défilé de mode mu cyumba cyawe, usigaye wiyambariye agasuveti cyangwa wambaye ubusa butsinsima, urakata hari ujya gushaka aka essuie-main ngo ujye gukora douche, arimo arakureba. Ni gute atagushaka? Uyu munsi hateye indwara iteye umujinya yitwa amapinjama. Nk'icyama imbaraga zo guca mu ngo zose zirarana amapinjama nkayatwika. Umugabo ntazi ibere ry'umugore we niba rigihagaze cyangwa ryaraguye. Umugabo ntazi, umugore ntazi niba umugabo hari hepfo hari jardin ikeneye gukatwa. Ujya koga wambaye essuie-main gute? Ca imbere ye wibaransa. Isi biragoye, uranzigamira igisiba cyanjye ntusibitange, ndiko ndagwana intambara mw'isi irarusha. Aha. Satani ni inzobe. Ndongera ndi. Twabonye abana b'abasore bashoboye gupfubura abagore bapfubye. Uriya rero ikintu tureba ahangaha, ngo iyo uzanye umukozi mu rugo asimbura nyirabuja iyo ari umukobwa, wazana umukozi w'umuhungu agasimbura shebuja. Ni ko ubu ngubu ibintu bisigaye bigenda. Hari n'ahandi hantu n'ubundi byabaye gutyo, umukozi w'umukobwa asimbura nyirabuja, umugabo we ahita amutunga, nyirabuja aragenda. None n'ubu ngubu n'uyu nguyu nawe niko byagenze. Amakina ngutameka kano gakoko. Yashinga ivi ngo murasaza. Reka ni kwishakira umugabo, reka abagabo nibura. Kandi wamutamitsa. Mbabarira unshaka ma ndongora nitunge. Ndongora nushaka ujya unyiriza mwazira nkoko zawe nanjye n'izinyanye n'izitura. Uyu muntu murongo. Hey! Njyewe. Uyu se atuma nshaka kwirongorerwa. Njye ntabwo nkeneye ibibazo. Usibye kuryama udashashe, ni akahe kandi kamaro ko kuba single? Ni amahoro. Amahoro mbona ntayo ufite se? Aha abakobwa, usibye kuryama udashashe, akandi kamaro ko kuba single ni akahe? Abakobwa barabimbwiye ngo kunyara mu ibase wogerezamo ibyombo. Kandi uwo mu boyfriend wawe niyibesha akaguca inyuma n'inshuti yawe, akibesha akaguca inyuma n'inshuti yawe, genda umuca inyuma na papa we, umuca inyuma na papa we. Rekuza amabingo umenga n'inkono y'abatwa. Urukumva ushaka kuzabika. Umushoferi utwaraga imodoka. Data ukwagera rwaje umushoferi. Vuga ikindi. Umusirikare. Umusirikare usongoye umunwa se ntahabaga. Njye rero nari narageze no kwihangana. Njye n'ejo bundi ndi umusirikare ku Mushaki, nasugiwe n'umukecuru witwa Nyabade, yari afite n'abana. Wasenye Nyabingi. Umukecuru witwa Nyabade yari atuye ku Mushaki, bantu muri ku Mushaki hakurya muri Kongo. Nyabade muramuzi, yacuruzaga n'urwagwa. Hagati y'umukobwa mwa muri kumwe ntacyo ufite, ndetse n'umukobwa agufashije kugera ku byo ufite ubu ngubu, ninde warongora? Biba ari amahitamo, barumva nabarongora bombi. Cyangwa se ubibuze. None reba nk'Imana nsa nkayo, uravuga Imana mu ishusho yayo, ninde wayikurikira se? Ko bajya bareka imikino sha, ngo Imana yasa nkanjye aba ari Imana nyabaki. Mu makosa ntakora, sinava mu ndege ntagiye kwihagarikamo, mbyishakamo ariko nkajyayo.